ibirari by'ubutegetsi. Spy is a criminal. To be an spy is very bad. Nous étions étrangers à cette dette. Nous ne pouvons donc pas la payer. Tugatangira ku boycotta produits za France muri East Africa. Abana 171 barimo abahungu 700 babazwe neza ko yibyariye ku bagore be nabo basaga 504. Sultani Ibn Sharif inkuru ye kuri ngingo irihariye yihariye ukwayo ariko nanone ntibure gusa nijya guhura n'umwami wa Israheli wo mu kijyejana cya 10 imbere ya Yezu Salomon. Kuri we uyu Salomon ababazwe neza n'abagore b'igihumbi buzuye neza. Abana be umubare wo ntabwo witaweho ntabwo bazwi neza naho kuri Sultan Sharif wa Maroc wababazwe neza ahubwo nabo bana tugarutseho basaga igihumbi. Abagore be nawe umubare ni utaramenyekanye neza ahubwo ku ruhande rwe nubwo abasaga 500 ari bo babaruwe neza ndetse yapfuye mu mwaka umwe n'uwo yabyariye mu muhungu we wa 700 yabyaye abahungu 700. Nibwo Uwiteka yarabyemeye kandi akabishima ko mpinduka umwami w'iki gihugu. Ibyo nta n'ushobora kubitambamira ngo ndeke kumuba yabikunda cyangwa ntabikunde. Ndi umwami nta n'ukundi byagenda. Uwo yabashakisha ibindi akora ntakomeze kwivuna no gukora ubusarwana nabyo ntacyo azabihinduraho. Namwe mu magambo bigarukwaho mu nyandiko zitandukanye zigira icyo zivuga kuri Sultan Mulai Ismail Ibn Sharif wabaye umwami wa Maroc kuva mu 1672 kugera mu 1727. Yavukiye ahitwa Sijil Masa mu 1645. Hari umujyi wari ushingiye ku cyambu gikomeye cy'ubucuruzi hagana ku mpera ya ruguru y'ubutayu bwa Sahara muri Maroc. Nuba amatongo y'uyu mujyi wa Sijil Masa aracyagaragara. Sultan Mulai Ismail Ibn Sharif yari umuhungu wa 7 w'umwami Mulai Sharif. Niwe wagiye rero ku butegetsi mu 1672 nyuma y'urupfu rw'umuvandimwe we Mulai Rashid. Sultani Mulai Ismail Ibn Sharif yategetse Maroc mu gihe cy'imyaka 55 ahita ajya no ku mwanya wa mbere w'umwami wategetse iki gihugu igihe kirekire kuruta abandi bose babayeho mu mateka yacyo. Amateka nayo muri rusange amugarukaho agaragaza ko Sultani Mulai Ismail Ibn Sharif yabaye umwami wubashywe cyane ariko bose bakanamutinya nanone ku rundi ruhande bikomeye kugera mu bundi bwami bw'amahanga kure cyane ya Maroc. Hose amateka yagiye agarukwaho kenshi kandi nta n'igitangaza kibirimo cyane. Ntabwo byari umwihariko kuri we wenyine kuko ubutunzi n'ubuhangange by'umuryango w'Abalawite bemeza ko bafitanye isano n'intumwa Muhammad bakaba ari nabo bategeka Maroc kuva icyo gihe kugera ubu ngubu. N'ubundi ibi byose kuri bo bisanzwe ari ibintu bitigeze bisiba kugarukwaho no gutangaza batari bake. Umudiplomate w'Umufaransa Dominique Buzino mu nyandiko ze agaruka cyane ku buzima n'imibereho bya Sultan Mulai Ismail Ibn Sharif wakagaragaza ko yari afite abagore 4 abana nabo byeruye akagira abandi babaruwe neza neza nabo bagera muri 500 bose hamwe akagira abana 868. Nibo yabanje kugarukaho atyo ariko nyuma umubaraza kuwongera abo bose rero ubwo akaba ari abo yari afite kugeza mu mwaka w'1773 honyine. Dominique Buzino yananditse ko mu mwaka w'1727 aribwo havutse umuhungu wa 700 wa Sultan Ismail Ibn Sharif. Ubwo abana b'abahungu yibyariye ubwe bari buzuye 700. Ubu ni nawo mwaka yapfuyemo akibyara umuhungu we wa 700 afite abana bose hamwe basaga 1000 hateranirijwemo n'abakobwa bose yabyaranye n'abagore be benshi gutyo. Inkuru muri Bibiliya ntabwo zisiba kugaruka n'ubundi ku buryo umwami wa Israheli Salomo mwene Dawudi na nyina Bathsheba ashobora kuba mu mateka yose azari nimero ya mbere cyangwa se umwe mu bagabo ku rundi ruhande bakundaga abagore cyane ku buryo yarongoye benshi bashoboka abo yagumanye nabo bikitwa ko ari abagore bibizwi na bose bari 700 none hakagira n'inshoreke 300 bose hamwe bakuzura neza neza igihumbi gutyo. Muri abo ikigarukwaho cyane nuko benshi bari abanyamahanga kazi babamo wabo abanyamone Edomu na Sidomu bishyizwe mu nyito z'ibihugu by'ubu ngubu. Ubwo benshi bari abanyayorudaniya abanyalibiya n'abanyaturukiya kazi ariko akaza no kurongora nanone undi umwe wari umukobwa wa Farawo wo mu Misiri muri gahunda z'igihango no kubana mu mahoro hagati y'ubwami bwombi. Mu bagore be bose 700 n'ishoreke 300 umwe wenyine niwe izina rye rigarukwaho umunyamon ubwo yaba ari umunyayorudani y'akazi na uyu munsi ni madamu Nama ari nawe nyina w'umuhungu we Rehoboam wamusimbuye ku butegetsi.
iyo amateka akurikiranye agashyira byose hamwe bigaragazwa neza ko Salomon uwo ngo yategetse ubwami bw'ibice byishyize hamwe bya Israheli mu bihe biri hagati y'imyaka ya 1971 na 1931 mbere ya Yezu. N'abagore benshi b'umwami Salomon babaruwe baramenyekana neza, ariko umubare w'abana yabyaranye nabo ntabwo witaweho cyane ngo bagarukweho birambuye. Ni mu gihe kuri uyu mwami wa Maroc Sultani Ismail Ibn Sharif w'abana bari bubitaweho cyane n'umubare waburamenyekana kurusha ahubwo umubare w'abagore be ku buryo byageze ubwo bamwita umugabo wabyaye abana benshi kurusha abandi bose mu mateka y'isi. Byemezwa ko uyu mwami wa Maroc uretse n'ibyo ngibyo yari n'umugabo w'ibigango mu buryo butangaje n'ingufu z'umubiri, akaba yari n'umurwanyi utisukirwa. Kuba yarabyaye abana igihumbi byo hari n'ubwo bigarukwaho n'abandi bavuga ko ari amakabya nkuru no kubeshya, kimwe n'inkuru zahererekanijwe gusa hagambiriye kumusingiza no kumugira igitangaza cyangwa se nanone kugira ngo inkuru yikundi ihuzwe n'iy'umwami Salomon muri Bibiliya. Naho ubundi ngo ibyo ngibyo ntabwo bishoboka ko umugabo umwe yabyara abana igihumbi gutyo. Nanone ariko ibyo ngibyo byatumye abandi bakomeza gukora ubushakashatsi butandukanye bagaragaza ko kugira ngo abyara abana bangana batyo igihumbi byamusaba nibura kubifatanyamo n'abagore hagati ya 61%. Nyamara ariko uyu mwami Ismail Ibn Sharif we byagaragajwe ko yari afite abagore be basaga 500. Abana basaga igihumbi ku mugabo umwe wabayeho imyaka 81 y'amavuko irimo 55 ari umwami wanavutse ubwo ari igikomangoma mu muryango w'ibwami. Ni ingingo yagiyeho impaka nyinshi inakorwaho ubushakashatsi butabarika. Nk'ubwo neza neza umwe ku wundi muri Guinness de Record ni igitabo kigaruka hanini kuduhiga utwikiremwa muntu, bo bemeza ko umwami Sultani Ibn Sharif yabyaye abana 888. Abo bo nibo bemeye ko yabyaye koko, niwo mubare bo bagarukaho. Ariko ahangaha Bwana Dominique Bizno yanditse byinshi ku mateka y'ubutegetsi bwe n'abana 171 bose hamwe yabyaranye n'abo bagore be basaga 500 bishoreke hamwe n'abandi 4 yabanaga nabo byeruye. Kubandi ngo kuko abagore babarabo burumbuke bwatuma basama ngo batwite banabyari mu gihe cy'iminsi mike gusa mu kwezi runaka k'umwaka, hakiyongeraho icyo kuba atari ko habaho gusama kuko intanga zahuye byonyine gusa, ndetse n'imiterere y'imibiri no gusama kuri abo bagore bose byatandukana uko byamera kose. Kongeraho nanone ko ngo muri ibyo bihe by'ikinyejana cya 13 iby'ubuvuzi bwihariye ku bagore mu gutwita no kubyara bitari byagatejwe imbere abatari bake n'ubundi bakaba barahitanwaga n'inda cyangwa bagapfa babyara nk'uko byanabaye no kubandi bamikazi benshi ubwabo bamenyekanye bikanagarukwaho. Ibyo byose bigashingirwaho noneho bemeza ko bitashoboka kuko byamera kose ko uyu mwami wa Maroc muri icyo gihe yashoboraga kubyara abana 171 hakanagarukwa ahubwo mu mibare ku nshuro nyinshi cyane, ubwo byari gusaba ko aryamana nabo bagore ku munsi umwe wonyine ngo azabigereho. Ariko indi mibare nanone ikerekana ko ari ikintu cyari gushoboka ko mu myaka 32 abigeraho koko, nubwo bisa naho nta kindi yari kuba afite cyo kumaza ubuzima bwe kitari ukuryamana nabo bagore be cyonyine. Ku rundi ruhande uretse iby'umubare munini w'abagore n'abana Mulai Ismail Ibn Sharif yamenyekanyeho nanone mu mateka yose azwi nk'umwami, nanone icyarimwe wahoraga mu ntambara ndetse akabubwe yari rushimusi kabuhariwe ku nyanja yayoboraga ubwe umutwe w'abarwanyi bamenyekanye cyane ari barushimusi bitaga aba corsaires, abo barinze bikomeye inkombe za Maroc ku buryo ntawabashije kuhakandagiza ibirenge bye cyangwa ngo hageze ubwato aje kuhatera. Barangiza nanone kubera ubuhanga bari bafite mu ntambara zikorerwa ku mazi y'inyanja, ahubwo akaba aribo bahindukira bakagaba ibitero hakurya y'imipaka yabo no hagati mu nyanja bagasenya andi mato bagasahura n'ibyo yabagapakiye byose bakabimumurikira. Yapfuye kuri 22 werurwe mu 1727 ku myaka 81 y'amavuko. MMO iyo ni inkuru ya Sultani Mulai Ismail Ibn Sharif tubagejejeho, umwami wa Maroc mu gihe cy'imyaka 55 yose kuva mu 1672 kugera mu 1727 yemetswe mu birori bihambaye byagarutsweho cyane mu mateka byo ku itariki 22 Mata mu 1672. Icyo gihe yasimburaga umuvandimwe we Mulai al-Rashid. Bose n'abalawit bategeka iki gihugu cya Maroc kuva mu 1666 kugeza uyu munsi. Ubutaka bubaho hakaba ubwo byemezwa ko bwubakwaho, ubwo buhinduka ikibanza hakubakwa amazu. Ese inzu ni ibikuta bine n'igisenge aho kwikinga izuba no kugama imvura imbeho nayo igahezwa? Oya, birenze ibyo. Iyo ubutaka buhindutse ikibanza, inzu ihinduka urugo. Mu rugo ni muhira mu muryango. Si byinshi by'agaciro kasumba aho hantu. Niyo mpamvu rero amakuru yose kuri iyi ngingo, ikibanza cyangwa inzu kuye kuyakura hizewe kurusha ahandi wabugura cyangwa sukodesha, nta handi ni ku rubuga y3@irent.com. Urubuga rwacu ni urw'ubumenyi, uburambe n'ubunararibonye byihariye, kuko nk'ubwo ngubwo mu gihe gito gusa ukibidusaba duhita tugufasha kubona ikibanza ugura.
inzigurishwa, ikodeshwa cyangwa iyo kuba mu by'igihe gito. Ibyo byose kandi mu buryo bworoshye. Wowe ujya kuri interineti gusa ukandika y@irente.com ukiyandikisha, ugahita bicyo wifuza muri izi serivisi zose dutanga. Niba ari inzu ushaka kugura, iyo ukodesha cyangwa se iyo kuba mu by'igihe gito, ugakanda handitse akarere uyifuzamo, ako kanya ugahita uhasanga ahubwo n'ikariti kugeza aho iyo nzu iherereye neza neza. Mu gihe waba ugikeneye by'igihe gito kuzuza iminsi uyikeneyemo, ugatanga nimero ya telefone na email ubundi twe tukayikuzigamira. Aho hari n'uburyo bwinshi bwo kwishyura, wowe ugahitamo ubukubangukiye. Irente, amakuru ahagije kandi yizewe kongeraho uburambe n'ubunyamwuga twihariye, byose bishimangirwa na serivisi nta makemwa tubagezaho. Nimutugane, ibyo byose tubibafashemo. Inzu wifuza kugura cyangwa gukodesha by'igihe runaka cyangwa se mu minsi mike gusa, nubwo wowe ntayo waba ubona, kimwe n'ikibanza kijyanye n'uko gishaka, ibyo nitwe Irente ukwiye kubibaza. Mu kuzigama kandi igihe cyanyu, ari nako tubaha serivisi inoze, twishingira ibijyanye n'urugendo rwerekeza aho inzu yaguzwe cyangwa se yakodeshejwe iherereye. Twandikire kuri email nyurwakoko@gmail.com cyangwa irentsolution@gmail.com. Uduhamagare kandi kuri 087-08-2526-46 cyangwa kuri 087-08-2749-84. Ubundi usure n'urubuga rwacu y@irente.com, urahasanga amakuru menshi n'inzu nyinshi kimwe n'ibibanza mu mafoto n'izindi serivisi tukugezaho. y@irente.com. Ntibigusaba ubu kuva aho uri ngo ugiye kurangura utega indege cyangwa ngo uhangayitswe n'amakuru make udafite ku bicuruzwa. Kuva ku kurangura kugera ku bwikorezi bwabyo, niyo mpamvu Speed Freight turi hano. Dutanga serivisi z'ubwikorezi mu ndege n'amato mu nyanja ku butaka, naho turahari mu mihanda miremire iva ku byambu bya Dar es Salaam na Mombasa. Dufasha abacuruzi kubona ibyo bakeneye kandi byujuje ubuziranenge, ndetse tukabafasha no kubona viza zibazana mu Bushinwa. Dutumikira kandi abacuruzi baguze n'abantu batazi, ibyo tukabibakorera bitabasabye kuza mu Bushinwa. Mu Bushinwa mwaduhamagara kuri +86 1 3322 993 2994. Nari Kigali mukaduhamagara kuri +25 780 186 502. Umucuruzi ashobora gusura urubuga rwacu y@speedfreight.rawa akaba yaranguriraho ibyo ashaka akanishyura ari Kigali. Si byo gusa kandi ashobora gushyira amafaranga ye kuri konti zacu i Kigali tukayamutangira ku basuppliers be hano mu Bushinwa cyangwa akabadutumaho. Ashobora kandi no kutwifashisha tukamushakira abafatanyabikorwa bizewe mu bijyanye n'ibyo akora. Speed Freight dufite ibiro yiwe na Guangzhou mu Bushinwa, tukagira ibindi Dar es Salaam muri Tanzania n'i Kigali mu Rwanda. Twese duharanire kugira umubiri ufite ubudahangarwa. Ibyo ni ibigerwaho turya indyo yuzuye ikungahaye kandi ku ntungamubiri zose. Nta kiribwa na kimwe cyakugeza kuri urwo rwego kuruta spirulina. Niyo mpamvu ikigo HFC Limited cyahisemo guhinga no gutunganya spirulina kugira ngo abanyarwanda twese tuyibone mu buryo bwizewe kandi butworoheye. Mu ntungamubiri ziboneka muri spirulina twavugamo ibyubaka umubiri ku kigero kiri hagati ya 50% na 70%, ibivumbikisho ndetse na asidi ituruka mu bivumbikisho, fatty acids biri ku kigero cy'amagarama 3.6 muri garama 100 z'ifu ya spirulina, hakabamo ibitera imbaraga nabyo ku kigero cy'amagarama za vitamini ndetse n'imyunyungugu, hakaza n'ibikatsi, fibers ndetse n'ibindi. Spirulina ikiribwa n'ikinyobwa mu buryo bwihariye. Nk'ubwo ibitunga umubiri cyangwa proteine biboneka mu magarama 100 gusa ya spirulina bingana n'ibiboneka muri garama 500 zose z'inyama. Spirulina ikagira ubutare cyangwa iron bungana n'ububoneka mu bisorori 3 bya epinari, hakaza beta carotene ingana n'iboneka muri karoti 18, vitamin A ingana n'iboneka mu biyiko 3 byose by'ingano zidaseye muri spirulina, potassium ingana n'iboneka mu bisorori 3 by'umuceri, calcium ingana n'iboneka mu birahuri 3 by'amata. Wariye cyangwa kanwa spirulina acu kubiri no kurwaragurika kuko imufasha kuzamura ubudahangarwa bw'umubiri we, ikarwanya umunaniro ukabije, kubura amaraso cyangwa kugabanuka kwayo ndetse n'ibindi byinshi. Spirulina ni nziza cyane ku bantu bose bakora siporo kuko ibafasha gusigasira utunyangingo fatizo tw'umubiri cells. Inafasha abafite ubwandu bwa sida kuzamura abasirikare b'umubiri. HFC Limited tugufasha kubona spirulina bitakugoye. Mu mujyi wa Kigali wadusanga muri City Market ndetse no kuri Chic mu iduka ryitwa Healthy Home, imirire hamye. Mukaduhamagara kandi no kuri 0 7 8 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
2023 cyangwa kuri 0786442 1043 HFC Limited.